Ibyo afata bigomba guhinduka, bigomba guhinduka, bigomba guhinduka. Ewe, ngicyo cyo kunyuranya na pasiteri we. Ubundi pasiteri ni iki? Abasobanura iki mu rusengero? Ni uyoboye itorero. Ni umushumba mukuru w'itorero. Intama niwe udushumbye pe. Niwe utuyoboye. Bivuze ngo aho tubwiye tugomba kuhumva neza. By'umwihariko mu gihe turi mu rusengero. Tugomba gukurikiza ijambo. Tubwiye, niba yavuze ngo korali igiye kuririmba indirimbo imwe, ni korasi imwe, wirenze ya gatatu. Ntabwo rwose ibyo ngibyo byabikora. Hajya kuko usanga imusuzugura, nayo itazi ko gukora icyaha cyo gusuzugura pasiteri. Noneho bakavuga ati uririmba ikorasi imwe n'indirimbo imwe, ikagenda iririmba. Ugasanga akandi kantu bashyira bajya gusoza, utazi nimba ari indirimbo. Ntabwo uzi nimba ari gakorasi. Gato gusa rero ngo warabikoze, warabikoze, warabikoze. Mana, sinzi aho nahera cyane. Bivuze ngo urimo urarenga ku mategeko pasiteri yakubwiye. Kandi abagenda kuri gahunda y'itorero. Cyane. Ni ibintu byumvikana. Ugasanga baravuze ngo mwese muhaguruke dusenge, ugasanga wowe usigaye wiyicariye. Kandi ni umudayimoni wakuze ari uwukatamo. Uri kukubwira ngo icara. Reka, Satani afite strategy nyinshi. Cyane. Ugasanga pasiteri agiye kuvuga ijambo, akitangira ngo muhumurize dusenge, wowe ugasenga ureba. Bavuga ati noneho ngo mwicare twumve ijambo ry'Imana, ukaba ujya kwihagarika. Ugakuramo na telefone. Ugatangira kwirebesha, wirebesha hirya, ugasanga umudayimoni wajemo agenda ariza n'abana. Cyane, mu gihe pasiteri ari kubwiriza. Umwana wa mbere akarira hari umubyeyi akaramusohokanye. Undi mwana akabarira hari umubyeyi agasohokana. Undi ngo silipa yanjye, ngo kamambere. Ubwo nabo bakaba baramusohokanye. Bivuze ngo dayimoni nawe barimo hariya akora ibishoboka byose kugira ngo nabateshe umwanya. Cyane. Ariko aho bipfira ni igihe pasiteri avuze ati ijambo yanarangiye, byagenze neza pe. Ikibwirizwa kirasojwe. Abantu bagiye gushima Imana, reka turabe twakira abakizwa. Tubanze tubatuze. Kuko ngo niyo umuntu umwe akijijwe byonyine, umuntu umwe yakijijwe, mu ijuru haba impundu. Umva ibirori. Bikomeye cyane. Cyane. Ariko igihe pasiteri tubwiye amagambo ngo tuyasubiramo, ntabwo ariko twebwe tuyasubiramo. Ugasanga twiyongeza tutabizi. Hari utundi tugambo twiyongeramo. Tukatwongeraho kandi atatutubwiye. Cyane. Akakubwira ngo witwa nde? Nitwa Etienne. Urashaka kwakira Yesu ngo abe umukiza? Ndabyiteguye, pasita. Suramo n'amagambo rero uko nyakubwira uri kuyasubiramo. Yego rwose. Njyewe Etienne. Ho, njyewe Etienne. Ndemera ko. Ndemera ko we. Nsinzwe mu mutima. Ngo ndatsinzwe, ndatsinzwe, ndatsinzwe mu mutima, narabivuze, narabivuze, mana kandi ngo Uwiteka. Nemeye ko mbaye umwana wawe, mvutse bwa kabiri. Ndabyemeye pe, imbere yawe, pasiteri. Subira n'ibintu ko barimo kubikubwira. Wikiyaho turi tugambo. Bakubwira ngo vuga ngo Imana ni nziza. Ni nziza ibihe byose, ngeraho Imana ni nziza. Byagusabye ngo uvuge ngo Imana ni nziza. Ibintu wongeraho ni iby'iki? Cyane. Bakubwira ngo bwira mugenzi wawe ngo ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Yakubwira ngo uvuge ngo nanjye ndagukunda. Nakubwiye ngo musubize. Ni ikibazo. Cyane. Nakubwiye ngo vuga ngo icyubahiro ni icyawe Mana, ibikorwa bikorwa, uvuga uti icyubahiro ni icyawe. Mana we. Mana. Shimwa Mana, icyubahiro ni icyawe. Shimwa bayikubwiye se. Cyane, yongereho. Kurikiza amategeko bayikubwiye. Cyane. Kugira ngo kandi dukorane twese kugira ngo umurimo w'Imana Mana, icyubahiro ni icyawe Mana. Ariko bino bintu biraducanga. Cyane. Kuko abakristo bashyashya usanga baratakaye, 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 Ibyo- bagendera mu kigare. Bitari ibyo ngibyo rero, ibi rwose bigomba guhinduka. Bihinduke rwose. Bigomba guhinduka, bigomba guhinduka, bigomba guhinduka.